Agatotsi gakunda kwiga. Umunyonzi na murumuna we, kumbe ni umunyonzi ufite disipurine, si ukwitakaye. Reba nako ni keza, wapi nta kigende. Ni umuryango wa Mutara, niyo mukobwa kirangije kireba imbere, kizamura n'ikirahuri. Dore uko bisa mwabinyonzi mwe. Iyi ngiyi nayo Mercedes 180 zirimo gusohoka, ibara ni ryiza cyane, naryo ribereye kure amaso. Lily. Nyakubahwa pa papa, inka yanga papa, papa iki अति सुंदर। Ni keza, kumbe rurareba umusore ibarasa amabara akatureba umwuga ni nka rwayanga mama shenge akiri ku musore, kumbe umusore acuruza amamodoka. Papa, amabara nayo si mabi, ku matama hari umukara, ubwo ndavuga ubwanwa. Ikigoryi icyo ni iki se? Biterwa n'ibyo ukunda. Ushaka kureba impano yawe cyane ayibonye, si wowe se, si yo mimi. Reba hariya baraka, papa yari yamuzaniye imodoka iki cyane. Umusore nabonye ibikorwa byenda gufata ku ngufu, nanjye ndimo. Hari abasore rwose, umusore nawe ureba ukavuga uti: "Uyu ndi umukobwa namwifatira." Nanjye ndimo mu bakobwa hano, biragenda bikambeshyera ngo yanga arankunda, ibindi ugasanga rwose iyo bimbonye binshaka rwose kugira amajwi atari ayo gushakisha, nibo bayanga amashanyarazi se ko asa n'agiye kandi mu hoteli arimo. Bwanyu turagiye, bagero yitataje mu bwato, menya atakodeshejwe. आने का कोई chance नहीं। Ntabwo akije bana, ubwato nabwo buratangiye, reka tugende. Amafaranga, utekereza amafaranga gusa, ntabwo uzi igihe byo mpombye cyaje kivumbuye. Uriya aravuze ngo ahombye amafaranga yaguye ubwahari. Nyuma nugaruka mu rugo usange nanjye nateguye inzu yacu iriye, usanga nacanye umuriro nawe uteye. Kubera icyo wabikoze? Kubera ko nkunda. Reka nkubwize ukuri rero, umwana wanjye umuzaniye, umunzaniye nakwirukanseho. Umwana wanjye rero, ukuntu twabonye inoti, inote ziraza gusara umugisha ku Mana, nawe uzabona inoti, hanyuma uzaza ujyanye umukobwa wanjye nzamugwa. Kubera iki kunda ukunda? Ni amagambo asa namwe Rohit yabwiriye umukobwa bari ku kirwa bonyine. Yarishyira muryango kubera ko umusazi ngo ni urwagwa akagwa n'akavuyo. Ikinyamakuru si ngicyo, ngo Rohit agiye kuzagira imyiyereko, azajya gucuranga mwaraganza ngo muzanyirukana ku kazi, munyita umusazi ngo ni urwagwa akagwa n'akavuyo. Nabonye ko nta kigenda, akabyimbisha ibirenge. तू भीखा पोपला हो गया है ना? Mwararebye neza namwe, murebe. के परवाने को अपनी Murebe ko atari mwe mwamwisinyiye urupfu rwanyu. नहीं यकीन। Rohit nagenda akabavuga ngo yababonye mwica abantu, muri aba yanga ashobora no kujya gushima si Rohit. Umukobwa yumvishe ko ari bariyo. Nakubwiye, niba ushaka ibirori byawe ko biryoha, muzahamagara yanga gusa. N'uba ufite igikobwa cyiza, nuko yanga ashobora no kujya gushimutaho. Usibye ko ndi inyangamugayo, nabikora gusa. Ibikobwa ndabizi bijya biroba, ndatambuka bikavuga ngo: "Ariko mana, ahora na fraîcheur, ni karemano." Kandi koko ni karemano. Wakwihangana iminota 5, wihangane. On time. Ubwato tugomba kubutangirira kugenda, ubwo mwakodesheje si ubwanyu, turagiye. Bagero yita ataje mu bwato, menya atakodeshejwe.